Risto kalalamayele. Gol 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 gol. Fisto Pyramide Kinshasa Kigali. Fisto Kalala Mayele, mwana mboka Mbujimayi Kinshasa Kisangani, aritakuma feri. Ikibazo uburyo barasa igitego kigonze umutambiko, umupira ukura mu kugura aforeramo, awugarura mu kugura, arashyiramo, aratamika, ararekura. Piramide, yemwe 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 yemwe. Fisto Kalala Mayele, Fisto Kalala Mayele, Fisto Kalala Mayele. Gake gake, fimbo kabisa, fimbo kabisa. Fisto Kalala Mayele, superstar maestro, nimero 9, nimero 9 uteye ubwoba, nimero 9 uteye ubwoba. Fisto, APR yagiye kwataka yibagirwa ko Piramide ifite bamwe mu bakinnyi bateye ubwoba. Batse APR baro rimwe n'ubundi ku ruhande rw'ibumoso nk'aho bayakeniye iya mbere. Umusore Fisto barayimusunikiye rimwe hagati ya Yunusu ndetse na Clement. Hehe, nta marquage ya homme à homme, nta marquage y'umubiri ku mubiri, muhagaze hagati yanyu harimo espace, Fisto mukamuha kwisunika. Mana ishobora byose, bameze kabisa nka za nyamaswa z'inkazi ziga zonyine, bameze nk'igisamagwe, bameze nk'intare, bameze nka bya binyamaswa kabisa bicana amaso agatukura mu gicuku, bameze nka bya bintu by'ibisimbakiseri byijyana ari cyonyine kabisa muri neje, nta butabazi, nta bufasha, nta muntu akeneye iruhande rwe. Sunika kubura, umuntu witwa Yunusu yigezayo, hamagara serivisi za Clement arakubura, yigezayo, arahana, arasiba, arahanagura. Sunika, reba umuzamu inyuma ya box, ntabyo kuvuga ngo aragutera kwegereye. Rasa icyuma, aba ni abantu, my friend. Dore umwa ye baba we, rasa rimwe kabisa. Fisto, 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 birahagije, ushobora kureka ibyo bintu tugatuza tugasoza. Fisto na Piramide 2, APR 0. Iminota ni 88. Wange la striker huyu. Ikipe ya Pyramids FC hariya kwa Farawo mu Misiri ku ruzi rwa Nili, ibitego bibiri by'uyu Mukongomani Fiston Kalala Mayele. Mu mutwe misembara nihuta ibyo nibuka aheruka gutsinda, ubwo harimo bya bitatu yarashe Al Hilal, sibyo? Yego. Hakaza igitego yarashe Al Masry, iki cyakaba kiri mu cya gatandatu gutya aho ngaho. Abantu nibareka ibintu ngo abadefanseri bacu bari questionable, bari questionable se gute? Ubu se abadefanseri bantuza nibo ba Hapana, Al Hilal, Al Ahly Saudi. Yarashe bitatu, no kuri Al Masry yari yatsinze. Ba Demiral yararashe, nta kintu biba bimubwiye. Ikipe zirimo ba Ivan Toney aba yarashe, aba bataka baba bakomeye bro. Urumva ari muri bitandatu aho ngaho muri match nk'eshatu, niba urumva nibuka mu mutwe. Omborenga Fitina ajyamo, havamo Kagege. Nta, byose ni kimwe, byarangiye. Ahangaha nta kintu wakora. Omborenga arayifunga, akifunga guhisha ingoto. Ngaho. Oh, baba baba, ariko umuntu arashira burundu we, Omborenga we. Nyemerera Axel twinyurire hano muri Action College. Mu kanya nagiye mbwira abantu yuko mwakwiga amashami arimo multimedia, amashami arimo construction, amashami arimo ibijyanye no gusudira, amashami arimo, nabwiye yuko mwakwiga mukabona ama Mamadou Sy wenyine, umuzamu Arshana we, nk'uko bigenze mu kanya, umupira wo kura hafi ku ipoto. Mamadou Sy, pasi akataraboneka, pasi kamena. Rabiu Yatao Mamadou agiye gucenga umuzamu, Shana wahita umukura mu maguru, arawufata. Abafana ba APR bari bahagurutse bazi ko ari igitego, biranga. Biranga, biranga, biranga kabisa ku ruhande rwa APR. Ariko uyu mutoza ngo ni Tarebu, Nta yanjye, mutoza ngo ni Tarebu. Akarabye. Mani mbabarire, attention, barizamuka neza cyane, ceka pasi kwa Fiston. Cyakoze uyu muzamu ngo ni Shenawi, bro, ntushobora gutwara igikombe nka Champions League udafite umuzamu ukomeye. Uyu muzamu ngo ni Shenawi, yakoze save z'imiriro z'ibitego. Byibura zitari munsi y'eshanu. Enye cyangwa eshanu. Eshanu nziza yazikoze. Akuramo bya bitego abafana bahagurutse babaze. Baraboneka, ba Dao, umupira ba agakozaho nk'ubwoya bwaga, umupira ukavamo. Iyi ngiyi ya mukanya Ya Mamadou Sy. Ya Mamadou. Mana we, n'undi umuzamu. nubwo wagonze ipoto hejuru akibanuka, saves eshanu ziyubashye kabisa z'umuzamu wo ku rwego. Ni umuzamu w'umuhanga pe rwose, ariko nafite n'abakinnyi. Ariko na APR yashoboraga kumuzana. None se yari biyoboye ko Pierre nyine ari umuzamu utari n'uwa mbere muri équipe nationale, n'uwa mbere muri nationale yarya benshi muri Afurika y'Epfo. Noneho ufashe utari n'uwa mbere umushyize mu izamu, urangije uravuga uti: "Ubwo gahunda ndayisoje, nzahagarika aha gashi." Ay, Kuri aba ba Fiston. Tera umupira muremure, arafunga Dawuda, umupira kwa Mamadou Sy, attention, Sy Dawo imbere y'izamu, nicyo foto igiti cy'izamu, nanone umupira uvamo APR, igiti cy'izamu nanone, barigeza gutera umutambiko, abafana baraserebura, umupira agera ufata umutambiko, Mamadou Sy akoresheje ukuguru kwe kw'ibumoso, arongera ashaka kwimura ipoto, umupira utera igiti cy'izamu, APR irata igitego, poto baloro poto. Ikipe ya Piramide ubona yuko kabisa nayo yabigiriyemo amahirwe menshi cyane. Ba bantu bemera imbaraga z'umwijima. Nakubwiye ngo ba Fiston bavuga bati izamu baryimuye. Amwita Fiston Kalala Mayele. Kabisa, iminota 8 bongeyeho rero, hasigaye nk'itatu yonyine, APR iri gushakisha igitego. Ariko rero nanone mu mupira, ngendo by'umupira byaranyobeye. Reba uburyo APR yabuze, ariko buke cyane Piramide yabonye yabubyaje umusaruro. Cyane. Ibintu by'umupira nabyo bimeze nk'ibintu utamenye, bimeze nk'ibirimo ibintu by'ibitego utamenya. APR yashose amapoto, yenda kuyaca imitambiko, yenda kuyikuraho umuzamu, babiri bamba, ariko Fiston uburyo nka bungaye yabonye ni ukushyira muri filet. Kufure kipe ya APR mu minota 3 ibura 2 ubu ngubu. Nkeneye kureba ukuntu bano Abanyamisiri barimo ahangaha nibatsinda bajya guserebura, ariko urabona ko sécurité nayo ya pano bari kuvuga bati ntibarenga hano. Umuzamu. Attention. Umuzamu twavugaga wa Misiri, uramwibuka? Yitwa Hosa. Ombolenga Fitina, Mumena Boy, Ombolenga Fitina arayizamura, ariko ntashose, ntafashe, nta mana yanjye, umuzamu arufata, umuzamu arufata. Wari ubaye nka wa mudamu w'amafaranga y'icyuzi. Arafunga Abdurrahman Mohamed imbere y'izamu, Piramide, attention, imbere y'izamu. Fiston yasabye wa Yewe Fiston, umupira ntiwamugeraho neza, ariko baracyawufite. Tereka hasi hariya, umusifuzi ati nimukomeze, ati we ntacyo wabaye wa muvandimwe, ndetse nakubonye wowe. Abdurrahman Mohamed, umupira muremure cyane, arihuta cyane Kibanuka, ariko arahagoka neza cyane, umupira awukuraho, arawurenza uyu muvandimwe witwa Mohamed Sharafu Erdine. Iminota 8 bongeyeho, turi ku munota wa kangahe? Zamura umupira Dawo, ukongana umutwe neza cyane, ukuramo Ahmed Sadi, arafunga ruboneka, ariko attention, umupira uragenda uvamo, umupira uragenda uvamo. Ubwo APR igomba kugenda kwa gatanu, match yo ku cyumweru, APR ubwo izagenda kwa gatanu. Rero ishoti ruboneka, umupira bawukura, mugaruka kwa Claude niyo mugabo Ruhango Boy, size umupira kwa Clement, Clement Niyigena aragapasa agapira karekare, Omedi, Omedi shoti mu masoso y'izamu, petit Umupira kabisa arawutara, ariko uragenda Yahanze. unyura gato cyane izamu, gato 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 gato. Aya. Ibi ni hatari kabisa iza Piramide. Kanya gato cyane umusifuzi araza gusoza umukino, mu kanya gato umusifuzi araza gusoza umukino, umukino. Ukaba urangiye neza saa 10 zuzuye kweri kweri. Ikipe ya Piramide iyoboye kabisa n'ibitego byayo 2-0. Ibitego byose byatsinzwe na Fiston Kalala Mayele. Akaroko rero ibirori bya ruhago byaberaga ahangaha kuri Kigali Pele Stadium, umukino ubanza muri iri jonjora ry'ibanze rya CAF Champions League birangiye Piramide yegukana ibitego 2 hanze. Umukino wo kwishyura ku cyumweru. Ntacyo Riga. kubaza. Match yo ku cyumweru ni ukujya kurangiza umuhango no kubahiriza amategeko yagenwe na CAF. APR ubwo niyemere nyine ishyiremo ibitoro mu ndege, itange budget, abakinnyi bagende n'abatoza kuri 30 z'ukwa gatandatu. Umupira ugira ibyawo. Marcel mukuru wacu wajyaga ngo uridunda, ariko vraiment kugarukana Piramide 1-2, ukayishyiramo icya gatatu itaragira icyo ukora, ukayerimina, biragoye. Reka ndeke kuvuga yuko bidashoboka 100%, ariko ni ikintu kigoye cyane, ni ikintu kigoye. APR navuze ko yagize match nziza i Kigali mu buryo Radiyo Rwanda.